Mwiriwe neza nshuti zanjye, iyi ni Arinsho AI TV Show. Nk'ibisanzwe nongeye kugaruka kubabwira ku mazina y'abana. Uyu munsi noneho nahisemo kubategurira amazina ane ane ajyanye ndetse no mu busobanuro bwayo, muragenda muzumva uburyo ajyanye. Aya ni amazina meza cyane rero twakwita abana bacu muri iki gihe cy'ikinyejana. Yego, reka dukomeze, ngende mvuga amazina ane ane wakwita umwana ndetse n'ubusobanuro bwayo. Duhereye ku mwanya wa 10 rero, aho dusanga izina Aduhire Vara Kami Evara. Aduhire Vara Kami Evara. Aduhire ni izina ry'Ikinyarwanda, naho Vara ni izina ryiza cyane wakwita umukobwa, bisobanuye ngo uwatoranyijwe. Kami ni izina ryiza cyane risobanura ngo ufasha intumwa. Evara ni izina ryiza cyane naryo risobanuye ngo impano y'Imana. Aya ni amazina meza wakwita umwana w'umukobwa. Turakomeje rero, tugeze no ku mwanya wa 9. Umwanya wa 9 turasanga izina ryitwa Juru Merina Buena Sierra. Juru Merina Buena Sierra ni izina ryiza cyane wakwita umukobwa. Juru ni izina ry'Ikinyarwanda, naho Merina ni izina ryiza risobanura ngo umukundwa. Buena ni izina ryiza cyane risobanura ngo ibyiza, naho Sierra ni izina ryiza cyane risobanura ngo ijuru. Nongera kubibutsa, aya ni amazina meza cyane atarasakara. Twagiye rero tugeze ku mwanya wa 8, aho dusanga izina ryitwa Isaro Bri Skaya Miva. Isaro Bri Skaya Miva. Aya ni amazina meza cyane wakwita umwana w'umukobwa. Isaro ni izina ry'Ikinyarwanda, naho Bri ni izina ryiza cyane risobanura imbaraga. Sikaya ni izina ryiza cyane naryo wakwita umukobwa risobanura ijuru, naho Miva ni izina ryiza cyane naryo wakwita umukobwa risobanura ibyiringiro. Urumva ko ni amazina meza yajyanye kandi agezweho. Tugeze ku mwanya wa 7, aho dusanga izina Umwiza Mina Freya Abisha. Umwiza Mina Freya Abisha. Aya ni amazina meza cyane. Umwiza ni izina ry'Ikinyarwanda, naho Mina ni izina ryiza cyane risobanura urukundo. Freya ni izina ryiza cyane naryo risobanura ngo umukobwa w'icyubahiro, naho Abisha ni izina ryiza cyane naryo risobanura ngo data ni impano yanjye. Umwiza Mina Freya Abisha. Twakomeje tugeze ku mwanya wa 6, aho dusanga izina ryitwa Nezerwa Leda Arina Kuwana. Nezerwa ni izina ry'Ikinyarwanda, naho Leda ni izina ryiza cyane risobanura kwishima. Arina ni izina ryiza cyane risobanura kurabagirana, naho Kuwana ni izina ryiza cyane bikaba bisobanura impumuro nziza. Nezerwa Leda Arina Kuwana. Urumva ko ni amazina meza cyane dukwiriye kwita abana bacu. Yego, twakomeje rero tugeze ku mwanya wa 5, aho dusanga izina ryitwa Bwiza Adana Liona Bari Evara. Sorry, Bwiza Adana Liona Evara. Aya ni amazina meza cyane. Bwiza ni izina ry'Ikinyarwanda, naho Adana ni izina ryiza cyane risobanura ngo umukobwa wa papa, naho Liona ni izina ryiza cyane risobanura ngo umwamikazi, naho Evara ni izina ryiza cyane risobanura ngo impano y'Imana. Urumva ko ni amazina meza cyane wakwita umukobwa wawe, akaba amazina yo kumuhesha umugisha. Twakomeje ku mwanya wa 3. Ku mwanya wa 3 rero turahasanga, sorry gatoya, tukomeje ku mwanya wa 3, aho tugiye gusanga izina ryitwa Umwiza Nora Maya Vina. Umwiza Nora Maya Vina. Uwo ni umwanya wa 3. Iri ni izina ryiza cyane. Sorry, ku mwanya wa 3 turahasanga Keza Lola Mina Leinera. Keza Lola Mina Nera ni izina ryiza cyane, aho dusanga Keza ari izina ry'Ikinyarwanda, naho Lola ni izina ryiza cyane risobanuye ngo intsinzi, naho Mina ni izina ryiza cyane risobanura urukundo n'ubwiza, Nera akaba ari izina ryiza cyane risobanura umucyo mwiza. Izina rya 2 ni Ineza Zara Mila Leina. Ineza ni izina ry'Ikinyarwanda, Zara ni izina ryiza cyane risobanura ngo indabyo nziza, naho Mira risobanura ngo urukundo, Leina twabyumvise risobanura umwamikazi. Twagiye rero, aya ni amazina meza cyane dukwiriye kwita abana bacu. Niwumva hari izina rigushimishije muri ryo, Wenda utumvishe neza, uzabitwandikire muri comment. Tugeze ku mwanya wa mbere, aho dusanga izina Aheza Lina Mia Nia. Aheza Lina Mia Nia ni izina ryiza. Aheza ni izina ry'Ikinyarwanda, naho Lina ni izina ryiza cyane wakwita umwana w'umukobwa, risobanuye ngo umucyo ukomeye. Mia naryo ni izina ryiza cyane wakwita umwana w'umukobwa, risobanuye ngo ukundwa cyane. Nia rikaba risobanuye ngo intego ikomeye. Aya ni amazina meza rero twakwita abana bacu, ajyanye n'igihe kandi yo kubahesha umugisha. Murakoze cyane rero mwebwe mwese mwakurikiranye videwo yanjye ijyanye no kubabwira amazina ane wakwita umwana w'umukobwa muri iki gihe kigezweho. Ni amazina magufi afite ubusobanuro bwiza kandi bwumvikana. Wibuke gukora subscribe niba utarayikoze, like, share, usharinga abandi babyeyi, ndetse ushobora no kwandika muri comment izina wumva ushaka ko twaza kubonera ubusobanuro muri videwo itaha. Murakoze cyane rero, ndabakunda.